Sha, ntacyo byaba bitwaye pe, nabyo byaba ari byiza wa mubyeyi we. Ikibazo ni uko mukimara kumubunuza nahise mprofita ninjirira ihome ryanjye rya hood rifite akabari rishaka umukozi yari ryemereye igipeti cyanjye Job. Urumva rero ko twe tugiye gutangira kurya ubuceri. Uvuze ngo? Wakadage we, ntawaruka nibagisubiza inyuma uransubirishamo ni Sonitec. Munyangane wa mubyeyi, ibintu byose wavuze nabyumvishe neza kandi nzabikurikiza pe. Wikirushya, ibintu byose wavuze nabyumvishe. Sawa, reka mbakome igipeti cyanjye ubundi nicomokere. Nta kibazo rwose. Wahise ujya mu ishuri none, sibyo? Harya niwambwiye ngo animateur niwe wabonurije igipeti cyanjye? Iyi ni imbese iri mu animateur, sinzi hano directeur yayito. Hamagara, nshaka kubanza kureba umukarita wambonurije igipeti. Hamagara. Aka kanya? Nonaha hamagara kandi ushyireho loudspeaker. Wi animateur, uri he? Nari ndi hano kuri revi. Nsanga kubera aka kanya namugushaka. Ndaje. Courage. Sawa nawe, reka dutegereze. Animateur, dore nguriya araje. Waka Babiloni we, niwe warabuje igipeti cyanjye ukakibunuriza? Ibyo se nibyo bikubwiye? Papa wanjye uri kumenyera kuko naruzuza imyuka. Peti, hari match ufite ngo niyuzuze imyuka nk'ugiye kurwana na Goliath? Wapi, nasigiye petit frere ngo iyo yarayitaye. Fasha n'ubundi akaniga tukugakoma ni nko gutonora imyumbati. Ese ubundi uri kunzizisha? Asha, imikino uri gukina iriye ntabwo ari wambundurije igipeti? Njyewe? Reka reka reka. Akoze animateur uri guhakana iki? Ubu tuzanye urupapuro rwa weekend, ntabwo twasanga signature hariya. Okay, umwana wawe ninjye wamwirukanye, nabikoze mpubutse. Wakagabo wo kurera birakunaniye, nkujyane kuririmba. Hoya. Nose ubukina izihe n'ibipeti byacu? Mumbabare, ntabwo nazongera. Peti, tugahuhiremo se? Nta kibazo, duheze viye. Ubutaha niwongera nza kugeraho na black shumi yanjye. Ji, igipeti cyanjye kuba gicomokanye nzacyohereza kibago hejuru. Nta kibazo rwose, uzamwohereza ejo. Bugari. Akurazi peti, ibipangu byanyu bireko mbona tutabigeraho. Biri hari imbere viye. Akurazi peti, nta mpamvu yo kugira gate, reka twarenge. Ntari viye. Twagiye. Peti, kugwa nk'abademu. Erega meruka kura cyagiye tujya kwiba kwa gitifu. Shangiye kugushakira imyitozo. Cyabare ukuntu kenshi yanjye isa, wallahi ntabwo natambuka street isa gutya. Wowe ikoze amahudu, mbanze nsubire kwa karaga prefect banze kanise icyo nyihanaguza, ndahita ngusanga ibihudu. Ntari biviye. Poa. Prefe, nazanye tongo kati. Enye? Tongo kati ya kawa ya Dynafam ifasha abagabo mu gutera akabariro. Ishyire ku meza ndayinywa mu kanya. Aro, ni kuri polisi? Yego, niho. Bafitiye amakuru y'umubyeyi w'ikirara ufite umwana wiga hano muri iki kigo. Ni ikirara ruharwa. Ni ikihe? N'ubu ngubu bavuye hano n'umwana we. Bari bumvikanye ko hari urugo bari bwibe nijoro muri aka karere kacu. Ni ikirara rwose, uwo mubyeyi ni ikirara ruharwa. Yego prefe, komeza uduhe amakuru, komeza uduhe amakuru, umutekano wawe ntugire ikibazo, ntugire ikibazo, turagucungira. Ariko ubwo uri kuvuga si wa mugabo twirirwa dushaka ukunda kwambara inkweto z'umutuku? Amajwi yatubwiye amufashe uyabike neza, telefone yawe uyibike kure kuko nicyo kimenyetso cyonyine gihari. Tujyane. Uretse gato. Uri kumbabaza. Mwese basi waretse nkabanza nkawukaraga kawe. Nimba iyi video yagushimisha, kora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ujye ubona uko video igiyeho isaha ku isaha, ku munsi ku wundi hajyaho video. Nimba ukunda ba Nyagisozi, comedy za kera bakinnye zose uzazisanga kuri iyi channel ya Kibamba TV. Kora subscribe kandi no kunzogera, kuri na like kugira ngo ujye uyibona uko ije buri munsi. Nimba bakunda ba Nyagiso n'abandi bose uzi ukunda bakina filimi izo arizo zose, yaba comedy, yaba ba kera, yaba ubungubu, wambwira muri comment nkaza mbagucishiriza kuri iyi channel. Muhawe ikaze.